hari amahoteli tugeraho nk'ibyatubayeho uyu munsi bakatubwira ngo abana banyu ni batoya. Twagiye kuri hoteli kwa yuko twe dufite nyine umusatsi mukeya, babona turi abana nyine bikagaragaza ko turi abana kandi nyine ubusanzwe twari turi bakuru nyine. Kampani tujyaho bakatwanga ngo turi batoya, ngo nago waserive umukiriya nyine nta musatsi ufite, barabibona ko turi bakana nyine. Tujya kuri hoteli bakatwita abana kandi warize imyaka yawe ufite nka 17 n'umunani, bakaba bakwima nko kujya muri service ngo hure abanyeshuri biga muri groupe scolaire cya hafi TSS ikigo giherereye mu murenge wa Gitega mu karere ka Nyarugenge batangiranye na gahunda ya leta yo gufasha abanyeshuri kubona igihe kinini cyo kwigira ku murimo. Dio training program ibafasha kumenya byinshi kurushaho babyigiye ku murimo. Bavuga ko bagihura n'imbogamizi yo bagiye kwihugura zo kutakirwa n'abakoresha kubera ko ngo bagaragara nk'abana, abandi bakavuga ko ngo nta gihagararo bafite. Nitwa Umukundwe Deni, nkaba niga kuri kino kigo cya GS cya hafi. Imbogamizi ngiye nabonye uno munsi twagiye kuri hoteli kwa yuko twe dufite nyine umusatsi mukeya, babona turi abana nyine bikagaragaza ko turi abana kandi nyine ubusanzwe twari turi bakuru nyine. Nitwa Muhire Darise, nkaba niga muri GS cya hafi muri level ya 3. Imbogamizi ngiye mura nazo turabona nka gutya umuntu ashobora kugenda, tujya kuri hoteli bakatwita abana kandi warize imyaka yawe ufite nka 17 n'umunani, bakaba bakwima nko kujya muri service ngo hure n'abantu bakuru. Amazina yanjye banyita Kaneza Ornella, niga level 3 FB1 GS cya hafi. Imbogamizi duhura nazo muri programme nuko rimwe na rimwe nyine hari amakampani tujyaho bakatwanga ngo turi batoya, ngo nago waserive umukiriya nyine nta musatsi ufite, barabibona ko turi bakana nyine. Murakoze, amazina yanjye ni Irakoze Diane. Imbogamizi turi guhura nazo akenshi cyane amahoteli menshi cyane turi kujyamo bari kutubwira ko turi abana bitewe nuko imyaka yacu uri gusanga n'imyaka dufite bari kuyanga. Ikindi bakatubwira ngo ikibazo cy'imisatsi bitewe nuko tugenda twiyogoshesha tukamaraho, iyo nabyo biri gutuma tugaragara nkaho turi abana bitewe n'imisatsi mikeya. Aba banyeshuri bakomeza bavuga ko bemerewe gutereka imisatsi igihe bitegura kujya kwihugurira ku murimo, byajya bibafasha kutagaragara nk'abana, ndetse bakanasaba ubuyobozi ko bwajya buganira n'abatanga aho kwimenyereza mbere yuko bajyayo. Bona hakorwa nka kuno nyine kuko tuba tugiye muri kampani, mbona nyine bakagombye kureka tukagira nyine nk'umusatsi ku buryo nyine basi ubona ko umuntu nyine agiye gukora kuri service afite nyine n'umusatsi. Ikintu cyakorwa nukujyana n'abayobozi bakuru bakagenda bakabanza bakabimenyesha, bakabanza abo bayobozi bo kuri ayo mahoteli bakatubona mbere yuko babibabwira nyine nuko ikigo wenda cyafata nk'abangaba baba bafite uburyo bahura n'abantu muri kampani bakababona ukundi kuntu, nuko batwemerera kujya wenda dushyiraho nk'ibisuko. Ikintu numva cyiza cyakorwa nuko batureka tugatereka umusatsi cyangwa bakareka tugasuka, kuko urumva ntago twajya muri stage tutarateretse umusatsi. Nyiraneza Kaburame Françoise, umuyobozi wa groupe scolaire cya hafi TSS, avuga ko bagihura n'imbogamizi z'uko amahoteli atakira abana bitewe nuko ngo abana baba bakiri bato kandi ngo badafite n'igihagararo. Hari amahoteli tugeraho nk'ibyatubayeho uyu munsi bakatubwira ngo abana banyu ni batoya. Imbogamizi ntago ari nyinshi nk'ibintu bigitangira, imbogamizi ntizabura. Ahanini imbogamizi nubwo twagiye duhura nazo cyangwa se dukomeje no guhura nazo. Icyambere ari amafaranga y'urugendo y'itike, bitewe n'aho hoteli twayibonye n'aho umwana aturuka, usanga hari igihe aba adahagije, bigasaba wenda ko umubyeyi yashyira haye, kandi urumva umubyeyi aba yarateguye gahunda yo kuza ku ishuri, hanyuma ugasanga tumwongereho urundi rugendo. Indi mbogamizi ikomeye twanahuye nayo uyu munsi ni ukubona hoteli abana bakoreramo. Ahanini hari igihe usanga yenda nk'umubare twe dushaka kubaha atari uwo biteguye kwakira, kandi ku bwacu kuba twagira abana benshi ahantu hamwe, kuko n'ubundi ni nk'ishuri byatworohera kubakurikirana. Niyo bigiye hamwe
biborohera gukorana mu magurupe, icyo umwe atumvise akaba ashobora kubaza mugenzi we, kuruta uko wafata hoteli imwe ukoherezayo umwana umwe, indi ukoherezayo undi akajya yirwanaho. Hanyuma ikindi kuriya hari amahoteli tugeraho nk'ibyatubayeho uyu munsi, bakatubwira ngo abana banyu ni batoya, yenda nk'igihagararo akenshi hariho n'igihe batanasuzuma n'iyo myaka, ugasanga igihagararo kibaye igihagararo, kandi hoteli yari yatwemereye ko irabafata, wanareba ugasanga ni hoteli iri kuri standard y'ibyo dukeneye, ibyo bagomba kwiga, ariko kuba umwana yenda afite igihagararo bakamufata nk'umumineri ku buryo badashaka kumukoresha. Bityo rero kubona hoteli bikatugora, yaba kubona iziri muri environoma yacu kugira ngo turuhure umwana biragora, ndetse n'izitari muri environoma kugira ngo bakwemere gufata umubare munini biragora. Ikindi nyine izo criteria bashyiraho muri selection usanga bigoranye, kuko abana bari mu level 3 ni abana bakiri bato pe, kuko abana basigaye biga ari bato cyane. Ubwo rero iyo challenge yo kuba tudashobora gupfa kubona aho duplasa abana ngo bakore training, ayo nyine iraduhangayikishije birumvikana. Nyiraneza Kaburame asaba ikigo cy'igihugu gishinzwe tekiniki, imyuga n'ubumenyingiro Rwanda TVET Board ko cyashaka uburyo gikorana n'amahoteli bakagirana amasezerano, kuko ngo byafasha abana igihe bagiye kwimenyereza ku murimo. Icyifuzo kubera ko bigaragara ko ari gahunda reka tuvuge ngo izahoraho, twumva nk'ibigo bifite iyi gahunda RTB yashaka ukuntu ikorana n'amahoteli, hanyuma amahoteli ari hafi asa nk'aho ari hafi yujuje standard, bakaba wenda bashobora nko kugirana amasezerano, twe twajya gusinyana nabo tubashyiriye abana tukirifaringa kuri ya masezerano, kuruta uko ishuri rya negotiatinga na ba nyiri hoteli. Hanyuma ikindi twumva iyo mbogamizi yarebwa aho duhura nayo kuba bashobora kwanga kwakira abana kubera igihagararo, bakabisobanurirwa ko nubwo umwana yaba yaragwingiye cyangwa akiri mutoya ariko afite amahirwe yo kujya muri training nk'abandi, yenda agahabwa ibyo ku rwego rwe ariko agakurikirana amasomo, kuko bitagenze gutyo umwana yakumva ko kwiga ari mutoya ari bibi cyangwa se nta musaruro byazana. Uwihanganye Emmanuel, umuyobozi ushinzwe gahunda ya DIO programme mu kigo cy'igihugu gishinzwe tekiniki, imyuga n'ubumenyingiro, avuga ko kugira ngo iyi gahunda ikomeze kugenda neza uruhare rw'abikorera ari ingenzi. Birumvikana rero ko ari ibyifuzo byacu nka Rwanda TVET Board ko amashuri yose ya TVET yajya muri icyo cyerekezo cy'imyigishirize. Mu by'ukuri iyo urebye ino gahunda hari byinshi bikenewe gukorwa kugira ngo igere ahantu hose mu gihugu. Navugamo urugero uruhare rw'abikorera kugira ngo ino gahunda ishoboke. Abikorera ni ingenzi muri ino gahunda kubera ko nibo bigisha aba banyeshuri, dufatanyije nabo rero dushobora kuyigeza henshi hashoboka. Icyakora ntabwo ari ibintu byihuta gutyo nk'uko wabyumva, kubera ubwo bushobozi yaba ari ubushobozi bw'amashuri, ubushobozi bw'abikorera nk'uko nabivuze, tukigerageza kuzana kugira ngo bagire uruhare rufatika mu myigishirize. Ariko niyo gahunda ikimenyimenyi nuko dutangira ino gahunda twayitangiriye mu ntara y'Iburengerazuba, aho harimo amashuri 6 gusa. Ubu ngubu tumaze kugera mu mashuri atandukanye mu gihugu hose, aho ubu dufitemo nibura amashuri 16, ariko ni gahunda Rwanda TVET Board irimo gukorana n'abafatanyabikorwa bacu kugira ngo turebe ko twakongera umubare mwe. Nubwo hakigaragara imbogamizi kuri bamwe mu banyeshuri bajya kwimenyereza muri iyi gahunda, tuyumvire Lois, umuyobozi wungirije ushinzwe amasomo muri groupe scolaire cya hafi TSS, avuga ko iyi gahunda ari gahunda nziza itanga icyizere. Gahunda ya DIO TVET ni gahunda nziza cyane. Abanyeshuri bacu ubusanzwe barigaga kuva muri level 3, level 4, level 5, yasoza amasomo arangije kwiga teori wenda na pratique nkeya barimo bamuha, akabona kujya hanze agakora stage y'ukwezi kumwe. Ibyo rero byatumaga umunyeshuri arangiza kwiga ariko nyamara atazi ngo ni iki gikenewe hanze ku isoko ry'umurimo. Ugasanga turi gusohora abantu benshi ariko mu by'ukuri yagera ku isoko bamubwira bati kora iki, akaba ntacyo ashoboye kubera ko azi teori nyinshi cyane, ariko bya bintu kubishyira mu ngiro
bikamugora. Ariko hakizi gahunda ya DO training twe tuyirangije kuri faze ya mbere, twese tubonamo ihinduka. Tukijyana abanyeshuri kuri hoteli twese tubona imyitwarire abanyeshuri batojwe n'abayobozi kugira, kubana muri kampani akabamo nk'umukozi, yitwaye nk'umukozi, ukabona ko umunyeshuri atangiye gufata responsibility, atangiye kuba umuntu mukuru, ukabona ko atangiye kwitwara nk'umuntu mukuru. Icyo cyabaye ikintu cya mbere twabonye na mbere yuko batangira kwiga. Batangiye kwiga ubona ko knowledge yabo yarazamutse iva ku rwego rwo hasi izga ku rwego rwo hejuru, ndetse kuruta na bakuru babo bari muri level 5, kubera ko ntabwo bamwigisha guteka. Wenda niba ari guteka, twebwe dufite ibijyanye no guteka na service, ntabwo bamwigisha ibintu biri aho ngaho byoroheje gusa, ahubwo yiga bitewe n'ibyo umukiriya yasabye. Iyo umukiriya atanze komande iyi ngiyi, umunyeshuri ahita yiga. Birumvikana ko ubwenge bwe buhita bwiyongera, ubumenyi, gukoresha amaboko ye, agahita amenya uburyo yakoresha, uburyo bwo kwiexprima mu bakiriya niba bahageze, akamenya uburyo avugana nabo. Hari abana dufite bakorera mu mahoteli afite abanyamahanga gusa, ugasanga ko biri bumusabe ko agenda agakora research kugira ngo abashe kumenya uburyo ari buvugishe abo banyamahanga. Ukabona ko umunyeshuri nawe yahise ajya kuri pressure kugira ngo yongere ubuhanga, yongere n'ubumenyi. Ibyo rero twabonyemo ingaruka nziza cyane cyane rwose, kubera ko abanyeshuri bagarutse bavuye muri faze ya mbere, twarabaganirije badusangiza ibyiza bakuye muri DO training. Tubona ko rwose bishimye, ku buryo n'abari muri level 4 batari muri iyo gahunda usanga rimwe na rimwe batubwira ati mwaretse tugasibira. Nta munyeshuri wishimira gusibira, ariko arijya kubwira ati mwamfashije ngasubira muri iriya gahunda abandi bana barimo, ko bari kwiga basa nkaho bafite n'akazi. Kandi wa mwana bigishije wize usa nkaho afite akazi, iyo yitwaye neza agakora neza, birumvikana ko ntabwo umukoresha azajya gushaka undi mukozi hanze asize wa wundi yizamuye akamuforoma guhera hasi kugera hejuru. Iyi gahunda rero ni nziza, yaba ku banyeshuri no kubakoresha, ndetse n'igihugu muri rusange gikeneye abantu bafite ubumenyi ngiro, bazi icyo gukora, kuruta kwa kundi ishuri ryasohoraga umuntu afite ikintu mu mutwe gusa, ariko wamubwira ngo nagikore ugasanga nta makuru afite, bikaba nkaho umunyeshuri arangije kwiga kongera gufata ikindi gihe cya training. Ibyo nta bizongera kubaho ku banyeshuri bari muri DO training program.